umubyeyi bati uwo rizagwira Floriye. Ese ni wa mugani umunyarwanda yaciye agira ati ishyano rizagwira ararirya naryo rikamurenga. Uyu ni umuhanzi w'umuhanga uri mu bagezweho mu gihugu cy'u Rwanda, akaba umuhanzi ufite ubuhanga budasanzwe mu myandikire y'indirimbo ze. Uyu yakoze hit nyinshi cyane, urugero nabaha ni nk'iyi ngiyi. Ndamutekereza amarira kuzura amaso, Diamond ikankurura ikanyibutsa kari ushaka, iyo ndimo mutegereja andiro dararungura. Usibye kugaragaza ubuhanga budasanzwe mu miririmbire ye, ni n'umwe mu bahanzi bakomeje kunengwa byimazeyo bigendanye n'imyitwarire yagiye hanze ku itariki 9 z'ukwa 11 ubwo hari ku cyumweru. Bamwe bakoresheje izi telefoni zigezweho batangiye guhererekanya byihuse amashusho y'urukozasoni ya Yampano. Ni ibintu byafashe ijambo kuri izi social media zo mu Rwanda n'izo mu mahanga, by'umwihariko ku bakunzi ba Yampano. Ibivugwa byabaye byinshi ndetse yewe biteje urujijo rukomeye cyane. Bamwe bavuga ko habayeho ubujiji bukomeye cyane bwo kwifata amashusho mu gihe bari bagiye muri kiriya gikorwa. Abandi nabo bavuga ko Yampano ashobora kuba afite ikibazo cyo mu mitekerereze. Ibyavuzwe ni byinshi ndetse na komanteri zatewe ni nyinshi, yaba izavuganiraga ndetse n'izarengeraga Yampano. Sinshaka ko tuvuga byinshi ku byavuzwe kuri Yampano, ahubwo ndagira ngo twinjire ku hahiseho urugendo n'ubuzima bwe abenshi mutamenye. Ese mwari muzi ko yigeze gufunga no kujya mu manza azira kuryamana n'umwana utujuje imyaka y'ubukure? Ese wari uzi ko kuva Nyamasheke akisanga i Kigali yaje acucuye udufaranga tw'abavandimwe? Ese wari uzi ko Yampano y'ibyigisheke bakamufata maze agakubitwa? Ese wari uzi ko yakoze ikiyede? Ese wari uzi ko yize mu wa gatandatu primaire yibana? Byinshi n'urugendo rudasanzwe rwa Yampano nibyo tugiye kurebera hamwe. Iyi ni Gipo Media TV, ku isoko y'isomero, ubumenyi, inkuru, amakuru ndetse n'ibyegeranyo byiza kandi bicukumbuye. Ikaze muri page y'umunyabigwi none wamaze kwiheba nyuma yo kwisama yasandaye. Ikaze mu buzima budasanzwe bwa Yampano. Nge mugiye kubana ni JD, ikaze mwese. Mu kiganiro na Murindahabi Irene, Yampano yavuze ko ibintu bikuminuka cyangwa se bikurenga ukabura icyo gukora. Yabivuze agira ati, kandi babona wisekera disi bakagira ngo ntaribi. Kurengwa n'iki? Wararenzwe nawe? Nararenzwe pe. Yo, yamaga kanya urarenzwe. None se wahora n'icyo kibazo ukaba tarabonye biba byarakuminutse. Indi nkuru yibanga ku buzima bwa Yampano, ngo igihe kimwe ubwo yari afite imyaka 19 ubwo yabaganya byondo mu gipangu babagamo, harimo agakobwa gato kari mu ibyiruka mu myaka 17 gutyo. Ngo igihe kimwe ari ku cyumweru ababyeyi babo bose bagiye gusenga, ngo Yampano yagiye kumusura. Haciyemo nk'iminota 30 imvura biraguye. Icyakurikiyeho n'iki iyumvire nawe. Je nyizuza imyaka 19. Mbo nayujuje mba hano bita Nyabyondo. Yego, ndahibuka. Mbo ubwo ngubwo tutuye mu gipangu harimo kandi gakobwa nako kari mu mabyiruka y'imyaka za 17. Yego. Ubwo turakururana pe. Ana yanjye ubwo ari ku cyumweru nicaye bose bagiye gusenga, warasigara ko nanjye izo ngizo ntago nari nzirimo zo kujya gusenga. Njya kumureba nyine ahantu yari yarari mu rugo wabo. Tumarana nk'iminota 30 hahita haguye imvura pe, ntago nakubeshya pe. Ndangije nyuma y'amasaha 2 ngiye kumva numva papa aramamagaye. Kumva nkubwire ngo ibintu wakoze niba wabikoze ntugaruka. Amayi ndikumva niba wabikoze pe ntugaruka. Ndakwamamara ndi masaha 2 ubwo bigeze mu masaha 12 n'igice. Yego. Bandatashye mu gutana ese masanga abapolisi kakudubuna kubona ukagira ngo yari yakubuze bankubise jido. Ndavuga ndarikaze ibi bintu ni njyewe koko. Abapolisi bakikubona kwa kundi utaragwasa hita gusamira nka hano. Yego. Turugirwa mu gituza gatuma gamanukana narwo kwanza ukabanza kumva ko ibyo bintu biri.
naho si bya ya nkuru yuko ya mpano yibye igisheke byo byagenze gute. Ngo rimwe agiye ku ishuri yaciye igisheke mu murima wa uncle, nuko uncle we aza kumenya ko ari ya mpano wabikoze. Yagiye ku ishuri maze amusangayo aramusohora aramukubita cyane. Iyumvire nabwo ko byagenze. twari dufite umu uncle wanjye njya nkubwira Musa witwa Yeremiya. Yego. Ari duturanye urumva ca ku murima w'ibisheke. Ca igisheke. Ca igisheke. Data ni wa mu muryango umuntu uvukana na papa budarabazi iki. Uyu murezi. Ungenda shaka igisheke kinyime. Reka nyizamuka ubwo nari nyiciwe ngiye ku ishuri. Yego. Yeremiya baza kumurya urwara tubura uciye icyo gisheke. Ni wa muhungu. Yego. Aziko yaje kunyikurira ku ishuri. Nicaye gukuwaje. Arwango sohoka. Yeremiya aransora yajyana inyuma y'ishuri aragubita. Oya. Mwarimuzi. Mwarimuzi y'abagare kwa kuntu se suzi kari ishuri bitari mwabarimu. Mureke tunareba urugendo rudasanzwe rwa ya mpano kuva Nyamasheke akisanga i Kigali. Ubundi ya mpano yavutse mu kwezi kwa gatandatu mu 2000. Niwe bucura mu muryango wabo. Yavukiye mu karere ka Nyamasheke ahitwa Mpabe, umurenge wa Rangiro. Ubundi kugira ngo ya mpano agere i Kigali bwa mbere byagenze gutya ngo akiri umwana muto cyane yari afite nyirarume b'i Kigali, gusa nyuma n'ababyeyi be baje kwimukira i Kigali. Ya mpano wari bucura yasigaranye n'abavandimwe b'i Nyamasheke mu cyaro. Ageze mu mwaka wa 4 w'amashuri abanza, papa we nibwo yamubwiye ko natsinda amasomo ye neza azamusanga i Kigali akamusura. Aho iki gihe papa yari atuye Nyamirambo. Ya mpano yaje kubigeraho azana umwanya wa 3. Nuko ibyo yemerewe ko azajya gusura si Kigali arabikora. Ava Nyamasheke aza i Kigali Nyamirambo aho se yari atuye. Yahamaze amezi 2. Gusa mu kuhamara aya mezi 2 yahakuye ibintu byinshi, harimo kuba yaragendaga ahantu hatandukanye. Hamwe yanumvaga kuri radio akiri iwabo i Nyamasheke, nuko yahigereye imbona nkubone. Nkaho ibyo bidahagije yanibaga se amafaranga akajya kwiga igare kuko yarikundaga cyane. Umujyi yarawubonye ndetse yewe yumvaga atasubira iwabo mu cyaro. Gusa kuko akaryoshye kadahora mu itama, amezi 2 ashize se yaramutegeye asubira mu cyaro i Nyamasheke. Ya mpano yagezeyo maze itandukanira araribona bya nyabyo. Ntabeshye ngo ya mpano yamaze icyumweru kimwe gusa i Nyamasheke, kuko ngo yahise acika mushiki we babanaga maze afata umuceri yavanye i Kigali awujyana kuwugurisha ku musaza bari baturanye. Ibyo yabikoze kugira ngo abone itike imusubiza i Kigali. Nuko yabonye itike, gusa mu kugenda imodoka yamutwaye kubera yagombaga guca muri Nyungwe Huye Kigali. Imodoka yabo yageze muri Nyungwe maze irapfa. Abantu babonaga ako kana batangiye kukibazaho, gusa nawe arivuganira avuga ko asanze si Kigali kandi ko afite nomero ze nagera Nyabugogo amuhamagara. Igihe cyarageze imodoka iza kuhava, nuko ya mpano yaje kongera kugera i Kigali. Yageze i Kigali asigaranye amafaranga 2000. Yahise afata moto imugeze i Nyamirambo Rwampara, dore ko yanibukagaho ababyeyi be baba. Se akimukubita amaso yahise agira uburakari, agiye kumukubita nyina amusabira imbabazi. Ya mpano nuko yongeye kubana n'ababyeyi be, ndetse bajya no kumuhigira ikigo ka Busunzu ngo ahige umwaka umwe, dore ko yahize uwa 5 wose. Ababyeyi be babonaga ko umwana wabo ashobora kuzaba incakura, akaba yagira imico yo kunywa inzoga cyangwa itaba akiri muto. Sagira igitekerezo cy'uko yamujyana i Bugesera hitwa muri Mbyo, igako hafi y'ikigo cya gisirikare, aho n'ubundi yari afite inzu, akaba yamugurira igare akajya arijyana ku ishuri. Icyo gitekerezo yagihaye ya mpano maze agisamira hejuru kuko yakundaga igare cyane. Nuko yagiye kwibana yiga mu wa 6 w'amashuri abanza. Ya mpano wari umaze kumenyera igare ndetse no kwitwara kuri kaburimbo. Yaje kuva muri Mbyo aho yari atuye i Bugesera maze afata umuhanda yerekeza i Kigali mu karere ka Nyarugenge Nyamirambo Rwampara aho se yari atuye. Byatunguye se cyane kubona umusore wagenda ibirometero 41 aje kumusura. Hagati aha kandi kantu ntabura kubabwira, nuko ya mpano yaje kugira igitekerezo cyo kujya mu gisirikare kuko yari aturanye n'ikigo cya gisirikare. Gusa ntibyamuhiriye kuko yari akiri muto. Ya mpano yatuze urugendo rwe rw'ubuhanzi yarutangiriye mu wa 3 w'amashuri yisumbuye, dore ko yari umuraperi witwaga Danger, ndetse yanabaye umwanditsi w'indirimbo nyinshi, dore ko yandikiraga indirimbo amakorali agiye atandukanye. Nuko urugendo n'impano byo yabikunze. Haje kuza amarushanwa y'abahataniraga kuzajya kwiga umuziki ku Nyundo. Abahatanaga bakoze ibizamini maze ya mpano nawe aratsinda. Resulta zishyiriye ababyeyi be bazitera utwatsi, ahubwo bamubwira ko agomba kujya kwiga ubwubatsi. Nta kundi yari kubigenza, impapuro zo ku Nyundo yaziririyeho birarangira. Uko amahitamo yari ay'ababyeyi be kuko ntacyo gukora yari afite.
yagiye kwiga ubwubatsi Muhanga. Ni ibintu yagiye kwiga atabishaka, ndetse yewe kuboneka mu ishuri byasabaga umugabo. Yabikoze atabikunda kugera n'ubwo ibizamini yabikwepaga, cyangwa se yakora akarumeta nta zina ririho, maze urupapuro rwe rwabura akagenerwa amanota bagendeye kuri test yakoze, kuko n'ubundi babonaga ko attendance y'abakoze ibizami yabaga ariho. Nta kindi cyo gukora cyari kiriho uretse kumugenera amanota bashingiye ko yakoze mu bizamini bya test. Ya mpano yakomeje gusunika amasomo y'igifundi gutyo kugeza asoje wa gatandatu. Gusa we yivugira ko amanota yabonye atamuhesha akazi k'igifundi na hamwe. Dore ko nyuma yo kwiga igifundi yarangiye akazi ko kubaka, gusa kubera ko yari azi ko nta bumenyi buhagije afite cyangwa se bwatuma amenya kubaka, yisabiye ko yabanza gukora ikiyede. Nuko yinjiye ikiyede mu muhanda Rwampara Nyamirambo. Abahazi cyangwa bahanyura mumenye ko harimo imitsi ya mpano. Aha yakoze ikiyede amezi 7. Gusa amafaranga yabonye yayakoresheje mu gushyira mu bikorwa indirimbo yari yaranditse. Yagiye muri studio gukora indirimbo ze 6 rimwe. Yaje kubona Irene Murindahabi, aramusanga amubwira ko afite impano yo kuririmba. Yaramuririmbiye ndetse amubaza nimba azi gucuranga gitari. Undi amubwira ko abizi, yamusigiye nomero ze, aramubwira tuzampamagare. Haciyemo ukwezi kumwe, hari muri 2021, ya mpano yaramuhamagaye. Irene nawe ahita amubwira ati zana gitari maze unsange ku Isibo TV. Kubera ko ya mpano yari aziranye na Makanyaga Abdul, yamuteye gitari. Nuko ya mpano yakoze interview ya mbere, kikaba ikiganiro cyamufunguriye amayira mu rugendo rw'umuziki we, dore ko yabonye ubufasha butandukanye binyuze muri iki kiganiro. Dore ko nyuma hari umunyarwanda wabaga mu mahanga wakunze impano ye, maze amuha amafaranga 350. Ya mpano yakomeje kwihiringa mu muziki, aza kubona bwa mbere 800. Aya mafaranga ntabwo yayashoye mu muziki we, ahubwo yayahaye papa we wari warahombye wiberaga za Nyabyondo. Arayamuha kugira ngo yongere yisuganye agire icyo akora. Maze nyuma ya mpano maze kubona ko umuziki wamutunga, yaje gukora indirimbo 10. Nuko atangira kuzoherereza aba promoters batandukanye hano mu Rwanda, harimo Kasuku, Arisudi n'abandi. Gusa witwa James Ruzindana yaje kuzumva, yiyemeza kumufasha, ari nako yamuhinduriye ubuzima. Avamo ya mpano tuzi, yaje guhurira muri rebo imwe n'uwitwa Ruto, ni rebo yitwa Tibi. Uyu ya mpano yamaze kuba umwe mu nkingi za mwamba z'abahanzi beza hano mu Rwanda dufite. Yakoze indirimbo zitandukanye, harimo Si ibyanjye, Ndi kwikubita, Maîtresse yakoranye na Bushari, Uwo muntu, Bucura, Uzakunde ndetse n'izindi zitandukanye. Uretse iby'uko ya mpano yaciye mu buzima twese bwadusigira isomo, sitwasoza tutavuze ku nkuru yabaye kimomo yerekeranye n'amashusho y'urukozasoni ye ndetse n'umugore we. Ubundi bijya gutangira byagiye bihwihwiswa hirya no hino ko hari amashusho ye, ndetse nawe kuri kamera akagenda akoresha imvugo zerekana ko kuko ayo mashusho ashobora kuba ahari, ndetse yewe akanabivugaho yijijisha mu mvugo zijimije, ndetse no ku buryo utapfa kumenya ibyo ari byo. Ibyo byagiye kuvugwa tubimaranye nk'amezi 2 mubizi ziki ubwo ngubu nari nzi ko hari ikintu kibi kigiye kuba ku buzima bwanjye biriseri nubwo ntari nzi ngo ni igiki. Warakibwiwe nande se? Wese ntabwo ujya uganira n'Imana ikambwira ibintu bigiye kumbaho? n'Imana yabikubwiye? Ngiye Imana ziko Imana ngiye Imana insura. Oh yes. Mana naragusura ko banga bagiye gushyira ama video yawe ubwambure hanze. Yarambwiye ati ubana n'abacancuro. Maye nka data wera. Kandi abacancuro nta kintu na kimwe bagira bahomba. Ba Romania cyangwa b'Abafaransa. Abanyarwanda bigize abagande. Abacancuro banze kwemera aho bari. Naho bajya. Naho bava. Abo rero ntacyo bahomba. Yego. Bameze umva nka virusi. Hari umuntu ushobora kugura video yawe y'ubwambure miliyoni 10, garebere n'ukuntu rwose we byamushobokeye kunirende yivuyeyo. Impamvu wari wahabutse umenye ko kora ubizi ko amashusho ahari. Ngereka nkubwire, aravuga guti nimba bayafashe ubwo nta kundi karambaho. Numva gubwire Mu gusoza nababwira ko ubuzima bwa ya mpano kuva Nyamasheke akisanga i Kigali agakora ikiyede ngo akunda akora umuziki, ndetse akanahatirwa kujya kwiga ibyo adashaka, byose ni amasomo atwereka yuko ubuzima ibyawe ntaho bijya. Dore ko twanabonye ko yagize amahirwe yo kujya kwiga umuziki ku Nyundo, ariko ababyeyi be bakamutegeka kujya kwiga igifundi.
ndetse yewe no kurangiza kwiga icyo gifundi ntiyajya kuba umufundi ahubwo ajya kuba umuyede. Irindi somo twakiga ni uko bigendanye n'ayo mashusho ye yagiye hanze, ya mpano yabaye urugero rwiza rwo kwihangana mu bihe nk'ibi bigoye kandi bikomeye. Mureke tumwihanganishe, tumukomeze kandi azabisohokamo kigabo. Ni nuko dusoje mboneraho kubifuriza kurama, gutunga ndetse no guhirwa, guhaha ndetse no kuronka ikiruta byose muhorana Imana ndetse n'ubukire. Njye mwabanye na JD, iyi ni Deep Media TV, ku isoko y'isomero ubumenyi, inkuru, amakuru ndetse n'ibyegeranyo byiza kandi bicukumbuye. Ntiwibagirwe gutanga igitekerezo cyawe kandi duhurire muri video yindi. Ciao ciao.